Sigi cha cyambere ariko Kristiania baza ni yabasha kuba mu sifasi ba ese no ya ukeneza ariko cha bakino pira baravunika rero nta kindi rero rero kurike ngende mana Eric ahita tujya niko nta igisobanuro ngende mana Eric ahita Ni jambo ariko ni byemerwa kugize abitamere ko ari kurarira ngendere imana yitegwa gisa ariko